Twongeye kubasuhuza abakunzi ba The Vibes Triple Rwanda, tugiye gutangira inkuru yitwa Amaraso si amazi. Duherukana Papa Gap agahamagara Junior amubwira ko amukeneye. Ese mama ubu ngubu yaba agiye gutobora akamubwiza ukuri ko ari umuhungu we, ndetse ko ubukwe bugiye guhagarara? Papa Gap akibona Junior yabuze icyo yamubwira, yamukubise amaso nawe amera nk'uwikanze kuko yahise amubonamo ishusho ye. Junior yasaga nka Papa Gap cyane ku buryo nta n'ahantu yari guhera amwihakana ko atari umwana we. Yibajije aho imyaka yose ishize abona Junior ntamubonemo iyo shusho uko byari byaragenze, ahita koko atangira gukeka ko Junior ari umwana we bya nyabyo. Niko sha Junior, bite byawe? Turi aho tumeze neza, ibyishimo ni byinshi, imyiteguro igeze kure pe. Ubu turishimye cyane rwose. Niko ndumva bitanyuriye kubivuga ariko. None mzee Agape yabaye iki? None se ni iki kibazo gihari kigoye kuvuga? Ubukwe buri hafi, turimo gutegura ibintu byose. Junior rero nagira ngo mubwire ko guhera aka kanya ubukwe bwanyu burahagaze. Kuko iki mzee? Kuko iki? Niki gihagarika ubukwe bwanjye na Agape? C'est pas possible mzee, c'est pas possible, non non non. Ndatekereza ugendeye ku myumvire ya mukobwa wawe, ok. Oya Junior, ntabwo ari ibyo ngibyo nashaka kuvuga rwose. Banza wumve gato, please please. Oh no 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 no, ubwo nyine ndabibonye, nta kindi, ok, ndagenda ndagenda. Junior yahise yihuta arataha, agiye ubona ko nawe yataye umutwe cyane. Papa Agape yasigaye yibaza ibyo akoze. Agape yaje guhamagara Juliet, atangira kumuganiriza, atangira kumubwira ko ubukwe bwabo bwapfuye. No Agape, byashoboka bite? Iyo nkuru mbabaro yisubiza hano ikuye. Ya njye namaze kwiyakira, none se ko mbona abasore bose bagiye kuba abavandimwe banjye, sha njye ndumva byancanze, sinzi ko nzongera kwizera ko nanjye nzashakwa nk'abandi bakobwa. No, none waba ushatse kumbwira ko musaza wanjye se ari musaza wawe? Oya, ntacyo mvuze niteranya, nta byinshi nkubwiye, gusa menya ko ubukwe bwanjye na musaza wawe Junior butagihari. Agape, ntabwo ndimo ndabyumva neza. Ase wandeke iyo nereka ari musaza wawe? Ubwo wanze ko ubukwe buba rero kugira ngo ukomeze wizirike kuri musaza wawe, ariko mana we. Juliet na Agape bakomeje gutongana, birangira Agape ateruriye Juliet nkamubwira icyatumye ubukwe bwahagaze. Honore na Juliet ibyabo byo byari bigeze aharyoshye cyane. Juliet na Honore bari basigaye bakundana, nubwo Honore yageragaho agatekereza mushiki wa Agape, ariko wabonaga yita kuri Juliet. Umunsi warageze Honore asaba Juliet ko yamujyana mu rugo iwabo akajya kumwereka mama we. Mama Honore yari yagize umushyitsi, yari ari kumwe na Auntie Jackie bari kuganira. Solange, ndashaka kumenya amateka yawe uko byakugendekeye. Ese ubwo icyo nicyo cyaguhuruje koko uje kumbaza? Urambaza amateka yanjye ko nakubwiye ngo umvire mu buzima nanjye mve mu bwawe, ubwo urabishakira iki koko? Gusa nakubonye nta nubwo ugira ubwoba pe. Ubwoba bw'iki? Uzibeshye utusha kumena ibanga riri hagati yanjye nawe ntakubwiye. Nyamara Jackie, wagakwiye gusaba imbabazi ukavuga ibyo wakoze, kuko guta umwana byakumariye iki? Ariko we, none se umwana nateye wabuze ahari? Ntago mbizi, ahubwo ngiye kujya kukujyana mu butabera. Hoya soso, hoya we, hoya ndakwinginza nukuri. Auntie Jackie na mama Honore ariwe Solange bakiri kuganira ku mabanga yabo, Honore na Juliet bahise binjira, maze bombi bahita bamera nk'abikanze. Rero tukaba tubasaba ko mwadukorera subscribe kugira ngo dukomeze gusangira izi nyigisho zikubiye muri iyi nkuru.